We papa, Yesu Kristo wa kigogi niko mifu. Igihe nagendeye nagusize ahangaha mvuga ko ugiye he? Se hari ahantu nigeze njye nyine? Se ibyo nakoze ntabwo ubizi? Ariko ugira ubwenge sha. Ubu ngubu nzajya nirirwa nkora njyenyine, wowe wicaye ahangaha nta gukora, nta mirimo, wirirwa wicaye ahangaha gusa. Wavomye? Oya. Wahinze? Never. Wagiye gutashya? Oya. Wagiye kwisiramuza? Hapana. None ni ukubera iki wiriwe wicaye ahangaha? Reka tujye tuvuga ibintu byo kwisiramuza, hapana, ntabwo mbirimo. None ni gute nge mu muryango wacu nta muntu ungana nkawe utajya kwisiramuza? Papa, niyo wagira ute kwisiramuza se bimaze iki? Ariko si iki kigira Bifasha iki? Iki kigira ubwenge koko? Mu muryango wacu nta muntu n'umwe wakakwiye kugira imyaka nk'iyo ufite atarajya kwisiramuza. Sinzi impamvu wowe wicaye aho wakigogiwe. Se kwisiramuza si bizatuma mbyara ta? Ubwo se ko Rwabigira atigeze ajya kwisiramuza, ntabwo yabyaye abana b'ibihangange? Ariko si iki ni igisazi? Igisazi nako. Ariko sha, njye reka nkubwire, ntabwo ushobora kuzabana n'icyana ahangaha kidakora. Reba, ntabwo wigeze ujya kwisiramuza, nta nubwo wataje, ntiwavomye, ni ukwirirwa ujya ibyanjye gusa. Uzajya icyo Ariko se ukajya wamabyi we, ubundi ibintu tuvuga. Singi- Se papa, nta mabyi wumvishe mvuga? Ariko sha, ugira ubwenge? Uranyumvira ibintu uba urimo ukora? Cameraman, nta mabyi wumvishe mvuga? Atayumva se, urumva uwo mwanda uba uri gutama? None se reka nkubwire papa, ibintu byo kuvuga ngo ndisaramuza, njyewe ntabwo nzojya kwisaramuza. Aho kugira ngo bazajye kunkuraho akabiri Imana yampaye, ntabwo bizavamo. Ibyo wakora byose, nimushake muzanyirukane mu muryango. Ugomba kujya kwisaramuza. Sogokuru wawe yari yarisaramuje, ntabwo yigeze ahura na mukecuru wawe yarisaramuza. Sinzi impamvu rero uzahura n'umugore wawe. Nkubwire, njyewe ni ukuri noho nojya, ni ukuri, niyo wantata, niyo wafata umutwe wanjye. Ubwo kuri mirongo utajya kwisaramuza, ntabwo urandaza neza. Ndaruragamo, nushake ndari hano muri negisi. Ariko se ugira ubwenge mifu? Nabugira se, uri kubona ntujuje igitwe? Noneho kugira ngo ubyemere, ndabwira na mama wawe ruragumba nyarama. Turashize. Arararusenye None. rwose, kuko ngiye kirajya Wowe handi numvira nyarama. papa. None icyo kibazo cy'igifuka cyawe si cyo kirirwa kinukira mu nzu yanjye hose, ku buryo nta n'umuntu ukisigaye ajya kunsura. Njyewe ntabwo nzajya ntabwo nzojyayo. Njyewe iyo ngiye ku ishuri, nubwo bantuka, ntabwo nzobikora, ntabyo nzakora, ntabwo ngiye nzajya. Mifu, nkubwiye ko ariko deregiteri niyo njya kugufata utarisharamuje, ntabwo ngiye nzongera kuza kufumva ibibazo byawe. Uzajya kuntega ku kigo. Njyewe papa, reka nkubwire, njyewe aho kugira ngo mfushe Imana ubusa, uko kwaba ari ugusuzugura Imana. Reka mbere nabikubwire kuhera aka kanya, uko kwaba ari ugusuzugura Imana. Ntabwo njyewe nzojya kwa muganga ngo ngiye kwisuramuza. Ni ukuri agafuka kanjye kazagume. Imana se yakuye itabizi? None mifu, Ariko kuko abantu b'iki gihe musuzugurana. Mukuru wawe ko yisaramuje, yigeze akubwira ko ibyo bintu ari bibi? Ntabwo amaze guhombanya mushiki mutonya wa mukuru wa na mubyara wawe? Ibyo ntacyo Simbizi, bintwaye. Uwo simbi- mutonya wanjye simbi- nanjye unameze, nzabikora. Mbese ubundi ibyo utimbizi. bikwiye kwiki? Ubu se ko Rwabugire na ngo hanga ngoma jana ko babikoze batarisharamuje, ntabwo bobyaye? Ubu se ntabwo twororotse? Sibo twakomotse? Nkubwiye ukuri ko Rwabugira nawe ko yarabyaye uriya mwana atisiramuye, umuryango we wose nyuma yaho baje kwisiramuza. Rero ntabwo nakwemera kujya mu gipadiri utarisiramuye. Aha, ayo Amashuri waba mateka ntayo, ayo mateka ntayo nzi. Ayo Kuko mashuri na ntacyo Yesu yaba ntabyo amaze. yigeze akoze. Ngewe nkubwiye ukuri ko mushiki mutonya wawe ejo bundi yagiye ku mugabo, ariko yasanze yarisiramuye. Yari ari kumbwira ngo biraryoshye. Wiza n'uburaya Nawe rero hano, nkubwiye ukuri ko nutajya kwisiramuza. Ntaho nzojya. Ese ubundi reka nkumbaze Ntaho neza. nzajya. Genda unzanire ibyo watetse. Ibyo watetse ntabyo natetse. Ibiki se? Hari icyo wansigiye se? Ariko Utavuga mwagiye nk'umuntu mumenya ufite ubwenge. Mifu, ubwonko nanone bwinshi. reka nkubwire, Njyewe ntabwo ushobora narize amashuri, ntabwo nzojya mu gikoni ngo ngiye ntabwo guteka. ushobora kumara icyumweru ugabura icyana kidakora. Njyewe nkubwiye Njye ndi ukuri, icyana, nimugoroba papa. Ndi ugomba icyana. Utari icyana. Ariko shaka kuki mwigize abantu badanje bakomeye? Si uri kubona noroshye sha? Eh, nako vraiment donc. Utangiye kujya usuzugura mifu, nkumene waca icucu. Si ngibyo, si ibyo tubabwira. Dodoma. Njyewe reka nkubwire, Reka nkubwire, nubwo turi papa. muri bya bihe byo kwibuka, Reka- nakudondoza waca icucu. Reka nkubwire papa, nimba ari ibyo utangiye kuzana muri uru Rwanda rw'iwacu, vraiment donc, vraiment donc, si witwa Bedi, vraiment donc bagufunga do walayi wakibaru. Ariko urumva ko Wanyonda wandengeje kwa umunwa Musenyeri. mifu. Urumva ko uba wandengeje iminwa, uruzi n'ahantu ngeze. Ntabwo ndisiko, Si wowe bitera. ntabwo ndisiko. Si wowe bitera. Ariko sha, mwagiye mukurikira ba sogokuru banyu bakababwira impanuro. Vraiment donc wowe barakujyanye. None se papa, warangije kudodoma? Numvishe wavuze warangije. Ariko uranyumvira abakobwa kudodoma? Warangije. Kudodoma umuntu nkanjye? Kandike mwiwese. Wanyene y'imbwa we. Kanyana neza. Woka mu kidari we. Ikigoryi. Urumva ko utangiye kumbwira nabi. Papa, njyewe ukwiye kudomoka mu kidari. Ikido karindagira wa mase. Rama, wumvishe? Wamwumvishe? Uyu ni papa, ni igiki? Ariko se reka nkubwire mifu, tugaruke kuri ya ngingo yo. N'ubundi byanga byakunda ugomba kujyayo. Kwisaramutsa? Ugomba kujyayo. Ubonye vraiment najyayo. Samayi, uramenye ako kantu ni kabi.